Tubahaye ikaze muri aya makuru muri kumwe na Leonce Kanzayire ndetse na Fidel Irizabimbuto. Ku gicamunsi cyo kuri uyu wa kabiri, Perezida wa Repubulika Paul Kagame yatangije umwiherero w'iminsi ibiri w'abagize guverinoma n'abandi bayobozi bakuru mu nzego zitandukanye. Uyu mwiherero uri kwibanda ku kugera ku ntego z'igihugu mu bukungu ndetse n'imibereho myiza y'abaturage.